amahoro n'urukundo kuri wese mu gukurikira Kigali News ndagusuje kandi ngo waye ikeze muri amakuru mbona uko mwanya kubutsa ko iyi ari yo soko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Ruhango aho ngiye kumvikana inkuru iteye ubwoba, inkuru iteye agahinda, aho umugabo yahuye nyuma y'uko ngo ariwe mu mikino y'amahirwe maze bakaza kumucucura bikaza kurangira asigaye amara masa maze agafata umwanzuro wo kwita mu kagozi. Mbese uyu mugabo wari mu mikino y'amahirwe maze bikaza kurangira yiyambuye ubuzima yaba ari nde? Mbese umukino w'amahirwe yari akinaga yaba ari uwuhe? Mbese niki abatuye cyangwa se inzego zose cyane z'umutekano zaba zatangaje nyuma y'uko umugabo ari mu mikino y'amahirwe maze bikaza kurangira yiyambuye ubuzima? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye byose bikaba bikubiye mu byo twaguteguriye uyu munsi. Kumana natwe ariko bikwiye no kutera inkunga uribanditse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi ntihaze n'akazuyo kandi ho urabemeje kuzahura natwe kandi kuzahura mbere mu biganiro ndetse n'amakuru turimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'iyi nkuru iteye ubwoba n'agahinda yongeye kumvikana mu majyepfo y'u Rwanda. Ngiye kubaha ikaze kuri mwese muduhe amatwi yako mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ndi mu karere ka Ruhango ho mu Ntara y'Amajyepfo aho ngiye kumvikana inkuru iteye ubwoba ndetse yateye agahinda abagiye batandukanye, aho umugabo w'umukiriya cy'imyaka 24 y'amavuko yaje gusangwa mu kagozi yitabye Imana bigakekwa ko yaba yiyahuye. Gusa none haze gutahurwa impamvu nyakuri uyu yaba yitaye mu kagozi maze agahitamo kuva ku isi y'abazima. Nyuma y'uko ngo uyu mugabo ngo yari asanzwe akina imikino amahirwe ni ukuvuga betting, kuko ariho yakuraga akazi ke cyangwa se kuko aribyo yakuraga nyuma y'uko yaravuye mu kazi buri gihe maze ngo akajya kuzunguza utwo yakoreye kugira ngo arebe ko twakunguka ubundi ngo ubuzima bugakomeza. Gusa benshi bakabongeye no gutungurwa n'uko baje kumubona yitaye mu kagozi, bityo bigakekwaho ku munsi we wabanje ngo yari yacucuwe ndetse ngo yariwe maze ngo bikaze kurangira yinaze mu kagozi ubuzima bwe bukarangira uwo munsi. Uyu akaba yitwa Nkundi Neza Sharire wari mu kigero cy'imyaka 24, aho kuri ubu ngubu yari atuye mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango ho mu karere ka Ruhango, aha akaba ari mu Ntara y'Amajyepfo. Kuri ubu ngubu kandi abagaye itangazamakuru rya Kigali News bakavuga yuko babonye uko byagenze ndetse bakavuga yuko Nkundi Neza Sharide bamusanze mu ishyamba riherereye muri ako kagari amanitse umugozi ariko amaguru arimo gukora hasi ku butaka, bityo ko ibyo byose bishobora kuba birimo n'urujijo. Aba kandi begekekwa yuko ngo ashobora kuba yarishwe maze bakamuzana bashingiye ku miterere y'uko aba hameze kugira ngo bikekwe yuko yaba yiyahuye. Gusa none hari abagenda bavuga yuko bishoboka yuko na ubwo yakwita mu kagozi. Bakavuga ko Nkundi Neza yakundaga gukina imikino y'amahirwe buri gihe, wari ko ngo umunsi wari wabanje ni ukuvuga yuko umunsi wabanjirije ubwo yabonekaga yari yagize ibyago agatsindwa na bagenzi bakamurya amafaranga yose yari yakoreye bakamucucura, ngibingibi ngo bikaba byaratumye afata icyemezo cyo kwiyambura ubuzima. Ibi kandi akaba ari ugenda bitangazwa n'amwe mu baturage ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye bavuga yuko uyu Nkundi Neza akundaga kwikinira imikino y'amahirwe ngo byaje kurangira yambuye ubuzima bitewe n'uko yari yariwe. Gusa amwe mu baturage akavuga yuko ashobora kuba yaramaze kuriga maze agatera amahane maze bikaza kurangira aho bakinanaga bashatse kuba bamukubita kaza kurangira ashizemo umwuka maze bikarajya bumanitse aho ngaho ngo bigaragare yuko yaba yiyahuye, ariko byose ngo iperereza rikaba rigikomeje. Aya kandi akaba ari amakuru yemejwe kandi atangazwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Ruhango upfuye Isoni Beata, avuga yuko barimo gukeka ko yaba yiyahuye. Gusa ko inzego z'ubugenzacyaha zatangiye gukora iperereza ku cyaba cyishe uyu mugabo wari ukiri muto.
magambo ye atangazamo amagambo agira ati birakekwa ko yaba yiyahuye, ariko tugerageje kuri ubu ngubu ibi byose bikaba bivugwa n'abaturage nk'uko byagaragaye yuko yagaragaye umugozi mu gashyamba. Gusa inzego zibishinzwe zirimo kuba zakora iperereza. Nkundineza Charles mu buzima busanzwe akaba yakoraga akazi ko gutwara abagenzi ku igare, akaba asize umugore kuri ubu ngubu ndetse ngo akaba asigaye mu gahinda gakomeye nyuma y'uko umugabo we wari umutunze mu kazi yakoraga ka buri munsi, ariko bikaba byaje kurangira yumvikanyweho inkuru itari nziza habe na gatoya. Umurambo wa nyakwigendera kandi ukaba wese ujyanwa ku bitaro by'akarere, ibi akaba ari ibitaro bya Kinazi, kugira ngo akorerwe isuzumwa, ndetse nyakwigendera akaba yakomokaga mu murenge wa Bweramana ho muri aka karere. Mu gihe kandi iyi nkuru yumvikanaga, benshi bagiye batandukanye bakaba bongeye kugira ubwoba, ndetse abandi bongeye gukangurirwa yuko imikino y'amahirwe benshi bakwiye kuyireka ndetse bakayirinda ku buryo bukomeye cyane. Mu gihe abayobozi bagiye batandukanye barimo n'ab'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bahise baza gukorana ibiganiro n'abaturage ndetse n'abaturanyi, cyane cyane Bankundineza Charles waje gusangwa yitabye Imana, ndetse baza kubahumuriza no kurwego ko nta gikuba cyacitse, ndetse no gutangariza abaturage yuko iperereza rikomeje maze hamenyekane icyabakishe uyu mugabo wari ukiri muto. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwatangaje ko rukirimo gukora iperereza, gusa ataramenyekana icyabakishe uyu mugabo, ariko byose akavuga yuko biri mu iperereza kandi bizamenyekana, kuko nta kijya kibera mu Rwanda ngo kiyobekane, kuko uru rwego rushinzwe kugenza ibyaha rukora kandi ugakora neza, bityo bakaba bijeje abaturage yuko hazamenyekana ikintu nyakuri cyabakishe Nkundineza Charles, umuturage wo muri kano karere ka Ruhango wateye intimba benshi bagiye batandukanye, abandi bakongera kugira agahinda. Ibi kandi bikaba bibaye nyuma y'uko hirya no hino muri kano karere hagiye humvikana none impfu zigiye zitandukanye ziteye urujijo, bityo hakibazwa icyaba cyarabaye muri kano karere bikayoberana. Gusa byose kuri ubu ngubu uru rwego rukavuga yuko hatangiye iperereza, ubundi ibindi ngo bizamenyeshwa abaturage nyuma. Gusa bakomeje bihanganisha uyu muryango wabuze uwabo, ndetse bakomeza bahumuriza abaturanyi ndetse n'inshuti n'umuryango ba Nkundineza. Ni kenshi cyane inzego zigiye zitandukanye, inzego z'ubuyobozi, imiryango itegamiye kuri leta cyangwa se inzego z'umutekano zumvikana zishishikariza abaturarwanda kwirinda kwiyahura cyangwa se kwirinda gufata icyemezo nk'icyo ngicyo kigayitse cyo kwiyahura, bakirinda gutwarwa n'imikino y'amahirwe kuko nacyo gishobora gutuma biyahura. Gusa rimwe na rimwe usanga ibyo byose batabyitayeho, ahubwo bikaba amasigara cyicaro. Ni nanka dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Tukwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko ndetse ikaba n'ishakiro ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.